Tasanga urande Niwari mbyobya umuti I need you be my iteka ryose be my side I will never leave your side kuko manza Imana be my side ese niba nawe wasa massage gerageza umesha timisa right me niwari ibyo byamfasha just now right me kuko nagufera byababaga iyo wahita lani no kugira ngo tugaruke n'itundi tubazo noneho tw'ubwenge wongera nkubitira akandi karirimbo ushaka yaba ari imanzi yaba ikaba yagiriye akaririmbo nkunda cyane akita njame country kake kikavuga ngiki nicyo ngiye cyo gukunda umuntu kandi akabibona no mu bibazo hari yewe nzaba mpari bebe kubwawe ndakwemera sana ndagukunda sana sinza kurekura cyane sinza gusiga cyane ndakwemera sana ndagukunda sana sinza kurekura cyane sinza gusiga cyane Sinja besha wanitamo I don't know how to say Yumpatishije nizana Koza hamechita siniyoberanya Bukomba nipoye sinjagereza umutima Bari ditunda Wazanurarambanya osama Diruzama barana nyama choma. Yes, twongeye kubasuhuza mwebwe mukomeje gukurikirana channel Yahishura Official. Ndetse namwe mudahema kudukurikirana uko bwije nuko bukeye. Yes, ni wa musore wanyu Victor ugenda bazanira impano zigiye zitandukanye. Ugenda barebera ibintu bye byifashe hirya no hino gatano kuri gatanu. Yes, turi kumwe n'umutumirwa umeze neza cyane. Umutumirwa ubona ko ibintu aba yabirakariye nubwo anyuzamo agaseka. Yes, nkwibutsa gukanda subscribe, like, comment and share kugira ngo tujye twibarira mu biganiro bigiye bitandukanye. Gatanu kuri gatanu. Itanye nawe twibwire. Ja. Azina yitwa Fred. Ayo wanziga wari kwa Fred Gisa. Fred Gisa. Umuntu cyumva Fred Gisa umuntu ki? Fred Gisa ni artist, urimba Fred. Karimba R&B. Ni imana idasanzwe imbere hazaza. Kugira ngo tugendane gatanu kuri gatanu. Tugiye kuri umu artist. Ndagira ngo wanze yumvisha komveke kugira ngo dukomeze none ikiganiro tuzi ngo Fred Gisa umuntu ki akora ibi. Ke Fred Gisa aririmbo mfite yakozwe bitashye. Hashi. Tubarashira aka. Nta kibazo. Kaba afite imihari mureke bajye hanze habana bafata amata bacigatira ibondo abataraza bacika mu bitwatashye amaniga y'ubufaro isigariza ipasi kuko ngo uyu njye kwatwika mureke basaza bave mu gakino twashe nubwo bagifite inyota batashaka ukava si imihari mu mufite muri kurahe ko nabaretse mu kavuga ko mitanasa amagara DJ nagisawo waziba twike ya maninga ya rezihuyo yo yanata ese wakaje tonight tuga feeling away ko nawo zikero hazaza nawe kajecha abo karimbo taga ku Fred Let's ntumva. Fred. Watangiye gukora muziki ufite imyaka ingahe? Muziki. Iguru ya muziki yanjye irashekeje. Uko wibuka? Ko nibuka ari nkagiye ki? 2020. Ni iki cyatumye winjira muri muziki? Ikintu cyatumye ninjira muri muziki. Ikintu cyatumye ninjira muri muziki narayikundaga. Nkunda no kubyina. Ikintu cyatumye nyikora yari umubebi. Watumye nkora muzika. None ikiganiro kigiye gushya none ngiye kwatwika. Buriya njyewe nshaka kukubwira nkanjye nka Viki njya gutangira kara yanjye y'ubunyamakuru. Mfite umuntu nirefera. Hawe nka Gisa ninde muntu?
watumye winjira muri muzika uvuga ati kubera ko uyu muntu akora ibintu bikaba reka nanjye nabikora Tom Cruise. kugira ngo none bagira ngo ubu none duse nk'abantu bagisenye cya kiganiro tangire n'akaririmbo no ka Tom Cruise. Tom Cruise. Indirimbo ya Tom Cruise nkunda ivuga ngo iyo nkunda cyangwa iyo ari yose Ngeri yose ariko iyo ukunda yatumye yatumye ubyinjira kandi ivuga ngo avuga ngo ntibizabe ngombwa ko ngusezera kuko sinabishobora nawe umuyonga ntibisaba ngombwa ko ngusezera kuko sinabishobora nawe umuyonga. iyo wumvishe Tom Cruise muri industry ya music ufata gute ese wumva ari Tom Cruise ikintu cya mbere mukundira ni umuhanzi ari perfect, ni umuhanzi ukora ibintu abikunze. Ikindi Tom Cruise nyuma yo gukunda ibintu muri kariyeri yiwe ashyiramo ubwenge ndetse agashyiramo n'umwanya wo kuruhuka wiwe. Ni umuntu buri kimwe cyose gikora umwanya wacyo, ntabwo ahubuka akajya muri industry agira ibyo yibagirwa. Yari muri industry ya muzika agakora, yagera urugero nimba ari no muri industry ya doctors agakora, buri kimwe cyose gihe umwanya wacyo cyangwa bikunze. no kugira ngo tugaruke n'utundi tubazo noneho tw'ubwenge wongera nkubitira kandi karirimbo ushaka yaba ari umuhanzi yaba ikaba ari indirimbo akaririmbo nkunda cyane akita Njame Country kake kavuga ngiki nicyo ngiye cyo gukunda umuntu kandi akabibona no mu bibazo hari yewe nzaba mpari bebe kubwawe ndakwemera sana ndagukunda sana sinza kurekura cyane sinza gusiga cyane ndakwemera sana ndagukunda sana sinza kurekura cyane sinza gusiga cyane. Yesa iyo biza kuza kuba ngombwa yuko utagikoze muzika wumva yeah, of course niyo kumusirikare uramutse ugira amahirwe kano kanya urabizi uracyari muri muzika nakubwira ngo turakubwise muzika oya waje Buri n'upagari nakora umuziki ari kugisirikare izo ni phrase nyine muri kano kanya uramutse ugira amahirwe bakaza kukuza kukurukita uvuga ati gisa tumushaka mve muri music nyivemo ntabwo yes abakunzi bayishura official urumva ko umusore wacu n'umusore uri talented umusore ubona ko ibintu bye ashobora kuba yabivana rukara akabishyira international gisa ubu nari nk'iki cyakorwa n'umuntu kugira ngo muzike yawe itere imbere igere ku rwego mpuzamahanga. Ndabizi yagezeyo ariko ibasi igere kuri ya level za Nigeria ari hose tugeze ikintu muzike nyarwanda kugira ngo ibe promoted birenze ahiri ubu ngubu. Ikintu cya mbere cyakorwa ni support hagati yabo bo ubwabo. Just iyo wirefeye ku Banyanigeria ni abantu batinya gufata aba upcoming n'abantu bariyo, abo bantu barakorana gakunda. Just still nawe biragoye ko umu upcoming yakorana n'umuntu uri kuri level iri standard nziza cyane, iragoye. Ikindi kandi nanabona gushimira ibinyamakuru byinshi n'amateleviziyo menshi aragoye ko yaguha interview wawe egispanka cyangwa se promoting industry yawe mu ruganda rurimo rwa muzika. Biragoye ko hari umuntu umwe abatinzwe no tubwire muri industry ya muzika mbese gutya just nk'uko nguko umuntu utanzi yakwamenya binyuze kuri iyi channel ya Ishuri official. Icyo ni cyo kintu kigaragaza yuko ibyo bintu biramutse bikozwe no kuzina inzego kigiye industry ya muzika yakora cyane. umuntu ashaka kwibaza ngo Gisafre afite management cyangwa se ari kwikora ku giti cyiwe cyaka kandi kwikora ku giti cyanjye
nicyo watangariza umuntu ushaka umuntu nasaba ko yamanaginga ni umuntu waba ukunda ibintu ikindi ubizi n'iki ndashaka ko hari icyo utangariza then we byarangiye yagukunze ashaka nicyo wamushishikariza muri Gisaki Fred kirenze kurya akomeza kuzana akaba yasafata imisapoti ikintu jyewe namubwira kuri Gisaki Fred nzi nonaha ni uko atari flop just a talented boy ni umuntu ufite intego yo gukora cyane bibaye byiza uwo muntu nawe afite intumbero wati dukore genda ububaka cyangwa gute tugakora ibintu tukabishyira kuri standard yindi nyine tu kandi nze nizerera mu muntu kurenza uko nizera mu bindi mpamvu nizera mu muntu ngiye ni uko umuntu niyo umuntu ashobora kukuremamo icyizere just ibyo byonyine biragufasha naho kwimotiva. hari ijambo ry'ubwenge tugiye tugira hano muri Hishura Official yo guhuza umuco w'Imana cyangwa se yari kubwira nkubwira ijambo karisubiramo hanyuma tukata tugaruka turirimba nta kindi kintu mubajije ngiye kuvuga ijambo uraririmba bwoko cy'indirimbo turirimba tunkubitira kandi karirimbo gasanzwe kanjye naririmbo nurikora cyangwa ukayica wowe uhita nta kibazo wagiye unyuza buzz ngiye kubwira ijambo uhita urisubiramo ugiye kumbwira ngo shinya rushasijwe bagira bisubiremo yabanze kuzibumva shinya rushasijwe ngaho riri baby I'm sorry ibyo nakoze gerageza ubiboye baby I'm sorry ibyo nakoze gerageza ubiboye mana naumfashe ese byashoboka yuko cyandenga mana naumfashe ese byashoboka yuko cyandenga iba itamusoro ya Fred this umubaza kandi cyangwa turangiza rero nomeze bityo ugiye kumbwira ngo ahantu barahabahaye nimba barahabahaye ninde wahabahaye ahantu barahabahaye nimba barahabahaye yes bakunze bakurikiye Hishura Official urumva ko umusore wacu ahantu barahabahaye nimba barahabahaye ninde wahabahaye ahantu barahabahaye nimba barabahabaye ninde wahabahaye ndasa nkaho urane niba ari ibyo by'umutima I need you be my iteka ryose be my side I will never leave your side kuko manza Imana be my side ese niba nawe wasa massage gerageza umesha timisa right me niba ari ibyo byamufasha just now right me kuko nagufera byababaga iyo wahita lani umuntu ashaka kwibaza ngo ashaka gukurikirana Gisa yamusanga he Fred Gisa wamusanga kuri social media zitandukanye TikTok Fred Gisa, YouTube Fred Gisa, Instagram Fred Gisa, Facebook Fred Gisa, imbuga ndi nazo kuri Fred Gisa. abari indirimbo abari song yabera kuri social media zirahari indirimbo bita I'm sorry, indirimbo bita Karamata, indirimbo bita Keza, indirimbo bita Hashye, indirimbo bita Mama, indirimbo bita I miss my parent. Gisa kwakoze muzike nyinshi wakoze indirimbo nyinshi ubona habura iki kuri Gisa Fred kugira ngo tube tumubona hano hanze Gisa ikinara promotion management of course Gisa Fred arabura abasupporter abana bura ariko impano n'indirimbo ufite ababyeyi cyane bafite bombi yego iyo wumvise Gisa Fred n'imiziki baravuga iki okay uretse afite uko byumva hagati ya papa na mama just nko kuri papa we arabifana ariko afite abantu tugashaka amafaranga akabona kujya batekana kujya muri muzika just sometimes yakumva nk'indirimbo ko azakoze zino ndirimbo
mungu mu bintu ukora wakoze gigi ariko mu kanya yambye ati waba byihoreye just umuntu nyine wabishima niyo abona mbikora abikunda cyane ko nk'umuntu yabyumvishije umuntu wa mbere ashobora kukashobora kubwira papa cyangwa kabwira mu gati mufite umuhungu umeze gutya nyine bakabikunda ibyo bintu nk'umubyeyi yabyumvishije byoroshye ntabwo babinenga cyane ntabwo babinenga ikintu ngo bashaka ukora ibintu no bifatika kuva watangira karera ya music kugeza aho ugera yanga inde muntu yaguciye intege muri uru rugendo rwawe kumva wabashye ukavuga ati iyi muziki ndi gutegura arahari iki yakubwiye nimba hatarimo ntabwo navuga izina nicyo kintu yakubwiye cyangwa se nicyo kintu rwose kugucitse ariko nawe nta kintu kidacyadanje yambwiye gusa ikintu twari duhuriyeho we twari dufite intumbero zose ko kujya gisirikare neza kujya mu gisirikare kuko n'ahantu nigaga n'abandi bo bari babizi nicaraga inyuma yanjye hari ibendera ry'u Rwanda ashushanyije n'imbunda ku ruhande n'ikirangantego ikintu hamwe ati kuririmba ntabwo ari ibintu byiza kuko ntabwo ari ibintu byawe ikintu gihari cyo jya guhinga nutajya mu rugo mbona ijambo guhiga ubundi ni ijambo no mu iwacu turahiga ariko ko mwumva mu muziki wo guhiga ntabwo nabikunze agereka amagambo atari meza nyine tutavuga ariko ntabwo nabikunze n'aho ari hose ndabizi arabizi niyo tuvuye kuri phone niyo amamagaye yashatse uburyo twiyungaho nawe ati ntabwo nzakunda tuzavugana hari ibindi level cyane none se babandi batambutse amayerekwa ntabwo urayerekwa just wenda muri relation ntiwaburamo ariko ntabwo ntangara bunyine n'iki wabwira ndagukunda nani waravuze ngo tutange iyerekwa ndamukunda iyo rero bitanamujeho oya urumva waravuze ngo batange iyerekwa kandi ufite wa muntu ukunda nta kintu byakangiza ubwo sinzi ukuntu wakwereka utamweretse kugira ngo yatanga iyerekwa akaritambutsa kuri wo yafite umuntu hari pe nawe arabizi n'icyo wabwira abakunzi bakurikiye Gisafirete ikintu nabwira abantu bakurikiye Gisafirete kuri Shura Official ni uko iki kitari cyo kiganiro cya nyuma muri Rwanda cya maybe ko cyari cya mbere gusa si icya nyuma just nanabikunze cyane ubutumwa nabukunze just iyi moment ndayikunze kandi wese namwifuza kuba yakuye no moment ibi bintu nabikunda na event rero cyane just hishura ntekereza ko n'uburyo umuntu wakwitinze hishura akayita hishura burisho ni ikintu cyahishwe buri kano karashaka kongera muri biriya mu byahishura hishura just ni ikintu kigaragaza ko n'ibitagaragara bigomba kugaragara bize muri hishura umuntu wese wumva ko bidashoboka birashoboka mu gihe afite hishura official hishura ni ibintu bitagaragara ugomba guhishura official ni ibintu tugomba gushyira ku mugaragaro si uko bitekerezo byawe bizera Gisafirete wakoze cyane yeah, thank you. Ariko sindi gusaza udakubita turimo yes tugera tugana ku musozo umusore wacu tunageraho turirimbo tubiri yari uwo musore wanyu Victor ngewe icyo nakwibutsa ni ugukanda subscribe like comment and share kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi utazacikwa no gutaha n'ibindi bizaza kandi ntekereza ko ari ibyiza gusa twagiye tugenera abanyarwanda aka karirimbo ugature mama wawe utagakunda cyane mama I see you bright like a morning sun always in my corner love you till the day is done good day you mama shining in your light you make everything better turn it up bright mama I love you all day, every day, you spend my day, mama, in each and every way. You are my home base, sheltering me strong. When life's cold and harsh, you keep you warm. So let us sing moment, you're my guy's story. Mama, so amazing, just the way you are. Mama, I love you all day, every day. I spend my day on mama
In each and every way, you are my home base. Sheltering strong, when life's cold and harsh, you keep you warm. Aka karibu gatera umubyeyi wanjye noneho nkubitira akantu k'akarefure cyangwa se akarefure n'akavase bumva kamwe k'indirimbo nkunda yanjye ukunda indirimbo buryo y'umuhanzi uzwi akaririmbo kazwi akaririmbo kazwi buda kari nyinshi bwaje kamwe okay indirimbo ni mu bihe byatambutse ariko ngiye kuririmba sheri wanjye ntazayifokasingeho yewe sheri gisa iyi ndirimbo ntabwo ikureba ngavuga ngo sinjya mbeshya wanitamo I don't know how to say iyo mpatishije ndizana Kozahame-chita siniyoberanya kuko mba nipoye sindegereza umutima mbari nitonda wazanurarambamya osama diruza amabara na nyamachoma I don't understand how I feel hakoze uhiga gusa gufana ikipinge ntibyanyorohera ningucomoka ntuzombarize nkubwiye ko ndi umubeya nakunda umuntu umwe nkagucomoka ntuzombarize n'abanyanganya rishakaje uzabyumva hose suzawuza uko ndi Gaba gusaza uzajya uyiyama kuko njye niko mpagaze uzankundira nakunda